kwishamba urundi rw'ababyeyi wa manswe utaragaza irimo inka ya ruziga none ngabo yera mu mpusi ya munyakayanzi ndaho niyo mubambara ngwe wagiye hariya kwangu bitita buri banza yewe irakomanga umwangura arangira ngo de nkubitita buri banza ati ni iki ngabo yera mu mpusi sinarambiwe nyirajoryi w'akazi na nyakubyara kazahe kagire ntibacukije inka ya rwiyamirira ishegesha umugabo kuruta intwari zikinga imbaraga rwa nyamukeba washaramanzi ingeri y'inkubito zigomba ituri na rinyagira mugabo iyo niyo bagize mbere mu nyurwe y'induga bacuranga ikaba rucogoza mpuza umwami ubyibutse ni igikaka y'inyingoma yahawe na se agira izo anyaze kwa kabaka n'izo rwabugira iyiza niyo bwamaze kugwiza imbago y'u rwanda ashyira ibicano ku bikumba acukuza abanyamishongi niko besheje rwa kigeri atanga amasambu rutaraka atinda imbuto aracira ukumba amaze kubwiriza ndusha abandi agaruka kumbwiza ibasumba impundu zavuze umutara wose zavuze kajumana kabirizi zivuga impinga na nyamirembe barazumva mu gitaramo zivuga ku irebero ry'ihe zavuze ingaruka y'agahini zivuga iragwe na murambi zivuga ku ibuga rya nsinda zivuga mu twanya rusange barazumva inkuru y'uruhimbo umwami amaze kugwiza imbago y'u rwanda atuye n'umwami akaba n'umurinzi muri aho se mwafura mwe ujya mutahira w'izatero ariko nagira ngo mbanze kubabwira ko ari ryo perezida w'abatahira muri iki gihugu cy'u rwanda murakoze nyakugira imana we amazina yanjye nitwa gasore nkaba wa kanyemera kanyemera ka rwihimba rwa gihana cyakavuga ko nkaba umusharangabo mama ni umugesera cyane imana ibahereza umugisha cyane hanyuma ntakubyara inka zashyitse mu zindi kandi koko zajeho inka nziza cyane uzi ko zigeze mu rugo rwanyu ya kane gapfukama ikabyara inyana wumva ko inka zacu zitwa ibirunga zitwa ibirunga zikitwa birimo umugisha kandi ibintu birimo umugisha n'isake irateye murakoze imana ibahereza umugisha nyakugira imana we ndi mu rwuri rwanyu ngiye kubona mbona hari imodoka intungutse z'abagabo babiri babera umwe asaba ijambo ni ryari guhaye ati senti fashi soterepo wa kabiri nawe arambura akaboko nawe asaba irindi nyanga ari kwemereye ati disika ni ugutuma atabayeho bifite ituze umwanya gutinze rwagati ya rwanda akanara karucika ikararo amashami n'ijaguze ikigambo bugambe cyangwa rwanda itaka kirembe akabare ka rwududu ikatenga urugamba rwo gushobora gutaka atasi ya rwanda n'amuhebwe ngo rwatsindire rwa kagara ruriya sikibu kishemari ibitaro rero kumvira rwanda n'amuze mu ijoro y'umurongo rwa mucika nkwita ko aho kapote kacaniragana n'abatembuzi z'amuyobozi kurongiza buri wese mwinshi asabye arimo amashongo kuririra akariya utegana muhire za bazabira za sikire kirebe na ruwe cyangwa twe mu gikamushi reka gire bya ruzajya bambara ruzajya isuku kuba ukizi wa makamuru bena mani wahereza umugisha mpamvu muzabya ariho ngo nakonga mani bagire neza cyane kagira ngo nata amaso y'inyana inyamamare mu bakobwa umukobwa uteye neza nk'igisabo asa n'umusimbu ahirwa umuhungu kuzajya akazajya kwirebera iminsi yose azagukundwa akaza maze wishime maze uzabyara ugahita n'umuheture tubishuno n'ejo sinzaza n'ejo bundi na ryari uzankumbura azasure ahinduye uburyamo iwacu naho maze nyabyenda nawe akagira ati ngwino cyuzuzo cy'urukundo izina shenge mu mararungu kaze neza nyiramutarutwa mukobwa mwiza urutira bose nyemera shenge duhuze urugwiro mwigwire mu byaro byogeje ibyansi aho numva agahangira kwigira umwotso umutima utuze kuko iyo umure ryaje atugana atamukunga iyo tugera mu ijoro ry'urukundo aho abandi bahenzwa tubonye agahenge ndaguhemba bikwiye gukura ubwatsi bw'urukundo uko mpaye nyagenda ageze kuri iyo ngingo yatwawe n'injyana umazaga mu mwuka atera n'imitoma mu gifaransa ariko kandi biri amahire kuko ni intyoza mu gusemura maze yagize ati danse dusomeni pase jona pe purandire nimanje niyiguha niyisomeye ati muri iyi minsi irindwi ishize yose sinatwaga agatotsi sinaryaga nta n'icyo nanywaga darani aminuwi karani wikorowasi jire kutire pesidiza ni muri purafo de mamezo kideranje nimambete ati n'ijana agatuntu k'udusimba tuje na gata mu gisenge tukantye umutwe isera burundu y'isuri era sirikasiyo deza ryijwe n'undi abanumvaga n'imisoro banyaraga arimo kwikinira ati avuye sera juru ino bariyade damavi uyu munsi ni umuntu azi bari ku buzima bwanjye
Heureusement, tu n'es pas loin de moi. Ce n'est pas tout près, c'est à côté de moi jour à jour. Atina guri kure ruri na hafi uri ruhande rwanje pahuje amatama yombi akagira ati changement no photo c'est vous vous même none ho mahe bafite si ya mafoto narebaga ni ubwawo ni ruhande ati justement votre odeur c'est comme un jardin de Eden ati n'umuntu yawe ni ngiye mu murimo wa Eden ati justement je sors à la scène de la mort automatiquement je vais acter Arrêtez de l'amour. Ati, vous avez vu ça. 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 God bless you. Que Dieu vous bénisse. Je vais vous dire que vous avez vu ça. Je vais vous dire que vous avez vu ça. Je vais vous dire que vous avez vu ça. Je vais vous dire que vous avez vu ça. Iki ni cyangwa cy'urukundo maze rero bana beza bafite avenir ubwo ngo bana nyasirire ariko ntabwo ntabasigira souvenir mbere ko ngora veri definir urakoze cyane kwa kuri wana imana ibanga gishaka cyo n'ikimenyetso rwose cyuko buriya rero sinacutsa gusa natutsa mvuga nti yari umusizi rwa bunoze modeste Nous avons dit que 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 nous avons dit Chakula
murakoze cyane rero.